Igice cyo kwigwa cya 49. Iki gice kizigwa kuva ku itariki ya 9 kugeza ku ya 15 Gashyantare. Igitabo cya Yobu gishobora kugufasha mu gihe ugira abandi inama. Umurongo iki gice gishingiyeho ugira uti: ariko noneho Yobu we, ndakwinginze, umva amagambo yanjye. Yobu igice cya 33 umurongo wa mbere. Indirimbo ya 44. Isengesho ry'uworoheje. Iki gice cyibandaho. Iki gice kiri budufashe kumenya uko twagira abandi inama nziza. Akarenzi naragutinyaga nkikumara kukubona. Yewe badatoye. Ubuse wantinyutse ute? Narakurebaga. Ese buryo uzo gusaba imbabazi? Iyo mba umunyarwanda gito simba naraziguhaye. Ako burya ari nkawe. Njye nana nakubonye numva nakwihisha. Imbere y'abantu 300 ugapfuka mugasaba abantu imbabazi utazi ko bari buziguhe. Nukuri n'ubutwari bukomeye. N'ubutwari. Ubutwari bukomeye nkubwire warakoze. Ariko warashinje we. Waragurutse wagana ku maguru abiri urantaka ko. Eka ngushinje byari bikwiye. None se ko ari mwe mwamaze imiryango yacu mwagira ngo tubigeze dute. Hari hakiri umujinya, hari agahinda. Umva reka mbabwire. Twaganiriye kuri byinshi, tuvuga iby'urugendo twaciyemo, umbwira uko mwahunze, umbwira uko twagiye muri gereza, ariko si koko nongere nkubaze. Imbabazi mwaduhaye mwari muzikomeje cyangwa kare n'ukuri kw'Imana ishobora byose. Zira ni imbabazi twatanze tuzikwiye ku mutima. Kuri natinze kubyakira je singiye kurango nkubeshye. Burya numvaga je narabashimye imbabazi mwaduhaye kandi nta nubwo nzazipfusha ubusa jewe. Ntuzazipfusha ubusa. Nzazibyaza umusaruro. Sikoreshe nawe ubohore ku mutima wawe wibohore. Kandi ndabizirikana mu mutima wanjye ko mwadufashije mwaduhaye imbabazi. Imana iguha umugisha. Iranga yawe ariko ntabwo irambya. Paragrafu ya mbere n'iya kabiri. Ikibazo: kuki bitari byoroshye ko inshuti eshatu za Yobu hamwe na Elihu bashobora guhumuriza Yobu? Igihe Yobu yatakazaga ibyo yari atunze byose, abantu benshi bo mu gace yari atuyemo bumvishe ibyamubayeho. Igihe abagabo batatu bari baziranye na Yobu, ari bo Elifazi, Biludadi na Zofari babimenyaga, bagiye mu gihugu cya Usi kugira ngo bamuhumurize. Babonye ibyamubayeho byose baratunguwe cyane. Gerageza gusa n'ureba uko byari bimeze. Yobu yarababaye cyane bitewe n'uko yari yatakaje ibintu bye byose by'agaciro. Yari afite inka nyinshi, ingamiya, intama n'indogobe byinshi. Amwe muri ayo matungo ye yarishwe, andi barayiba. Abana be barapfuye kandi abenshi mu bagaragu be baricwa. Inzu yari yagwiriye abo bana yari yabaye amatongo. Nkaho ibyo bidahagije, Yobu yafashwe n'indwara mbi cyane. Umubiri we wose wari wuzuye ibibyimba byamubabazaga cyane. Abo bagabo batatu bamubonye bakiri kure, babona yicaye mu ivu kandi ababaye cyane. Bakoze iki? Bamaze iminsi 7 bicaye hafi ya Yobu, babona ukuntu ababara cyane, ariko ntibagira ikintu na kimwe bamubwira. Nyuma yaho umusore witwa Elihu nawe yaraje yicara hafi aho. Amaherezo Yobu yatangiye kuvuga, yumvikanisha ko icyari kuba cyiza ari uko yari kuba yarapfuye cyangwa ataravutse. Biragaragara ko Yobu yari akeneye uwamufasha. Amagambo abo bagabo bari kuvuga yari kugaragaza niba koko bari inshuti ze kandi bakaba baramwifurizaga ibyiza. Paragrafu ya gatatu. Ikibazo: niki tugiye kwiga muri iki gice? Yehova yatumye Mose yandika iby'inshuti eshatu za Yobu hamwe na Elihu bavuze n'ibyo bakoze. Birakwiriye kuvuga ko bimwe mu byo Elifazi yavuze yaba yarabibwiwe n'ikiremwa cy'umwuka kibi, ariko ibyo Elihu we yavuze byari biturutse kuri Yehova. Niyo mpamvu iyo dusomye igitabo cya Yobu hari aho dushobora gusanga inama nziza, ahandi tukahasanga inama mbi. Nubwo bimeze bityo ariko, iki gitabo gishobora kudufasha mu gihe tugiye kugira abandi inama. Uko inshuti eshatu za Yobu zitwaye, turabivanamo amasomo y'ibyo tugomba kwirinda kuvuga n'ibyo tugomba kwirinda gukora. Ariko uko Elihu yitwaye, byo turabikuramo amasomo y'ibyo tugomba kuvuga n'ibyo tugomba gukora. Ikindi kandi, turaza kureba uko igitabo cya Yobu cyari kugirira akamaro Abisirayeli
nuko natwe cyatugirira akamaro muri iki gihe. Uko inshuti eshatu za Yobu zamugiriye inama. Paragarafu ya 4 ikibazo. Kuki inshuti eshatu za Yobu zananiwe kumuhumuriza? Bibiliya ivuga ko inshuti eshatu za Yobu zimaze kumva ibyamubayeho, zagiye kumureba kugira ngo zifatanye nawe mu kababaro kandi zimuhumurize. Yobu igice cya 2 umurongo wa 11. Icyakora ntizamuhumurije. Byatewe n'iki? Hari nibura impamvu eshatu zabiteye. Iya mbere, ntizafashe umwanya uhagije ngo zimutege amatwi kandi ngo zigerageze kwiyumvisha uko yari amerewe. Urugero, zatekerezaga ko Yobu yari ari guhanirwa ibyaha yari yarakoze. Ibisobanuro bigira biti: birashoboka ko ari umudayimoni wagerageje kumvisha Elifazi ko nta muntu ushobora kuba umukiranutsi imbere y'Imana kandi ko nta muntu ushobora kuyishimisha. Icyo gitekerezo kidahuje n'ukuri nicyo Elifazi yashingiragaho ibyo yavugaga, kuko yakigarutseho inshuro 3 zose. Iya kabiri, ibyinshi mu by'izo nshuti ze zamubwiye ntacyo byamufashije nubwo byasaga n'ibyumvikana. Nanone zabwiye Yobu amagambo mabi kandi yaramubabaje. Urugero, inshuro 2 zose Biludadi yabwiye Yobu ko yavugaga amagambo menshi. Hari n'igihe izo nshuti zamubwiraga amagambo arimo ubugome. Urugero, Zofari yavuze ko Yobu yari umuntu utagira ubwenge. Yobu igice cya 11 umurongo wa 12. Iya gatatu, nubwo igihe zamuvugishaga zishobora kuba zitarazamuraga ijwi cyane, amagambo yazo nuko zayavuze byatumye yumva asuzuguye kandi adakunzwe. Aho kugira ngo abo bagabo bamuhumurize kandi bamufashe kwiringira Yehova, bari bashishikajwe no kumushinja amakosa no kumwereka ko ari umuntu mubi. Ibisobanuro by'ifoto. Umugabo umwe muri za nshuti eshatu za Yobu ari kumutonganya, abandi 2 bari kubitegereza. Yobu yuzuye ibibyimba umubiri wose, ari kubabara cyane kandi ateze amatwi inama ari kumugira yicaye hasi. Amagambo ari kumwe n'ifoto agira ati: mu gihe ugira undi muntu inama, uzirinde kumwereka ko hari icyo umurusha, ahubwo wagombye kwihatira kumufasha. Paragarafu ya 5 ikibazo. Yobu yumvise ameze ate inshuti ze zimaze kumugira inama? Igihe Elifazi, Biludadi na Zofari barangizaga kuvuga, Yobu yumvise ababaye cyane kurusha uko byari bimeze mbere y'uko bavugana. Uko bagendaga bamushinja amakosa, niko nawe yakomezaga kwisobanura avuga ko arengana. Ibyo byatumye atangira kugira imitekerereze idakwiriye no kuvuga ibyo abonye byose. Iby'inshuti za Yobu zavuze ntibyari bihuje n'uko Yehova abona ibintu kandi ntizigeze zimugaragariza impuhwe. Biragaragara ko Satani ari we wazikoreshaga kugira ngo zice intege Yobu. Iyi nkuru yari gufasha Abisirayeli, kandi se yadufasha ite muri iki gihe? Paragarafu ya 6 ikibazo. Ni ayahe masomo abakuru b'Abisirayeli bari kwigira ku rugero rubi rwatanzwe n'inshuti eshatu za Yobu? Uko inkuru ya Yobu yari gufasha Abisirayeli. Igihe Yehova yashyiraga igihugu cya Isirayeli, yashyizeho abagabo bashoboye n'abakuru b'Abisirayeli bari kujya baca imanza bashingiye ku mahame ye akiranuka. Abo bagabo bagombaga kujya batega amatwi bitonze Abisirayeli mbere yo kubagira inama cyangwa kubacira imanza. Nanone bagombaga kujya babaza ibibazo aho kwibwira ko basobanukiwe ibintu byose. Abo bagabo bari bafite inshingano yo kugira abandi inama, bagombaga kwirinda kubwira nabi umuntu wabaga aje kubagisha inama. Kubera iki? Impamvu nuko iyo abo bakuru b'Abisirayeli bakira nabi umuntu waje kubagisha inama, byari gutuma atabisanzuraho. Ayo niyo masomo abakuru b'Abisirayeli bagombye kuba baravanye ku nkuru ya Yobu. Paragarafu ya 7 ikibazo. Uretse abakuru b'Abisirayeli, ni bande nanone bashoboraga kugira inama abandi, kandi si inkuru ya Yobu yari kubafasha ite? Abakuru b'Abisirayeli si bo bonyine bashoboraga kugira abandi inama. Umwisirayeli uwo ari we wese yashoboraga gufasha mugenzi we akarushaho kuba inshuti ya Yehova. Nanone yashoboraga kugira inama inshuti ye mu gihe yakoze ibintu bidakwiriye. Uko niko inshuti nyanshuti zifashanya. Mu Migani igice cya 27 umurongo w'9 hagira hati: nk'uko amavuta n'umubavu bishimisha, ni nako wishimira kuba inshuti y'umuntu kugira inama zivuye ku mutima. Gutekereza ku kuntu Elifazi, Biludadi na Zofari bavugishije Yobu byari gufasha Abisirayeli kumenya icyo bakwirinda kuvuga
n'icyo bakwirinda gukora mu gihe bagira abandi inama. Paragarafu ya 8 ikibazo. Ni iki tugomba kwirinda mu gihe tugira abandi inama? Uko inkuru ya Yobu yadufasha. Kubera ko turi abakristo, iyo abavandimwe na bashiki bacu bari mu bigeragezo, tuba twifuza kubafasha. Icyakora, kugira ngo tubigereho, tugomba kwirinda iby'inshuti 3 za Yobu zakoze. Icya mbere, tugomba kwirinda guhita dufata imyanzuro, ahubwo tukabanza gusobanukirwa neza ibintu byose, tukabona kugira umuntu inama. Icya kabiri, inama dutanga zagombye kuba zishingiye ku kuri ko mu ijambo ry'Imana, aho gushingira ku bitekerezo byacu nk'uko Elifazi yabigenje kenshi. Icya gatatu, tugomba kwirinda amagambo ababaza abandi cyangwa ari mu bugome. Wibuke ko hari bimwe mu byo Elifazi na bagenzi be bavuze byari ukuri. Ndetse nyuma y'igihe, intumwa Pawulo yaje gusubiramo amagambo Elifazi yavuze. Ariko ibyinshi mu byo Elifazi, Biludadi na Zofari bavuze ku Mana ntibyari ukuri kandi byababaje Yobu. Niyo mpamvu Yehova yavuze ko ibyo bavuze byari ibinyoma. Mu gihe tugira abandi inama, tugomba kwirinda amagambo atuma basa n'abumva ko Yehova adashyira mu gaciro cyangwa ko adakunda abagaragu be. Reka noneho turebe icyo twakwigira ku nama Elihu yagiriye Yobu. Ibisobanuro by'amafoto. Umuvandimwe ari kugira inama mu bugwaneza undi muvandimwe ubabaye cyane. Ifoto ya mbere. Uwo muvandimwe ateze amatwi yihanganye mu gihe wa muvandimwe ubabaye cyane ari kumubwira uko yiyumva. Bicaye hanze bari kunywa akaji. Ifoto ya kabiri. Umuvandimwe uteze amatwi arambuye Bibiliya. Ifoto ya gatatu. Uwo muvandimwe atanze inama ishingiye kuri Bibiliya mu bugwaneza, kandi wa muvandimwe uri kugirwa inama nawe ateze amatwi yitonze. Amagambo ari kumwe n'ifoto agira ati: mu gihe ugira undi muntu inama, jya ubanza umenye uko ibintu bimeze, ukoresha ijambo ry'Imana kandi uvugane nawe mu buryo bugaragaza ko umukunda. Uko Elihu yagiriye inama Yobu. Paragarafu ya 9 ikibazo. Sobanura impamvu igihe inshuti za Yobu zarangizaga kuvuga, yari akeneye umuntu wamuhumuriza n'ukuntu Yehova yamufashije. Igihe Yobu n'inshuti ze barekaga kujya impaka, birashoboka ko bari barakaranyije cyane. Abo bagabo bavuze amagambo menshi ku buryo yanditswe mu bice 28 bya Bibiliya, kandi amenshi muri yo bayavuze barakaye ndetse bafite umujinya. Ibyo bihita bitwereka impamvu Yobu yari yacitse intege aho guhumurizwa. Icyakora yari akeneye umuntu wamuhumuriza kandi akamugira inama. None se Yehova yakoze iki ngo amufashe? Yakoresheje Elihu kugira ngo amugire inama. Ubundi se niki cyari cyatumye Elihu akomeza guceceka igihe inshuti 3 za Yobu zajyaga impaka? Yaravuze ati: njye ndacyari muto naho mwe muri bakuru, niyo mpamvu nabubashye nkifata. Yobu igice cya 32 umurongo wa 6 n'uwa 7. Elihu yari asobanukiwe ko akenshi abantu bakuze baba ari abanyabwenge kubera ko baba barahuye n'ibintu byinshi mu buzima kandi ari inararibonye ugereranyije n'abakiri bato. Ariko igihe Elihu yari amaze gutega amatwi Yobu n'inshuti ze yihanganye, ntiyari agishoboye guceceka. Yaravuze ati: kuba umuntu afite imyaka myinshi si byo byonyine bituma aba umunyabwenge, kandi kuba umuntu ageze mu zabukuru si byo byonyine bituma amenya ibikwiriye. Yobu igice cya 32 umurongo w'9. None se niki kindi Elihu yahise avuga, kandi se yakivuze mu buhe buryo? Paragarafu ya 10 ikibazo. Ni iki Elihu yakoze mbere yuko agira inama Yobu? Mbere yuko Elihu agira inama Yobu, yabanje kureba igihe gikwiriye yayitangamo. Yabigenje ate? Yabanje gutegeka amarangamutima ye. Kubera ko ibyo Elihu yari yumvise byari byamubabaje, yagombaga gutuza mbere yuko agira icyo abwira Yobu. Ibyo byatumye Elihu atabwira Yobu ijambo na rimwe ribi cyangwa irigaragaza ubugome. Ahubwo yicishije bugufi, amuvugisha mu bugwaneza. Urugero, yaramubwiye ati: dore ndi kimwe nawe imbere y'Imana y'ukuri. Muri Yobu igice cya 33 umurongo wa 6 n'uwa 7 hagira hati: dore ndi kimwe nawe imbere y'Imana y'ukuri, nanjye naremwe mu mukungugu. Ubwo rero ntuntinye, amagambo yanjye ntari buguca intege. Nanone yamubwiye ko yari yamuteze amatwi yitonze. Ibyo bigaragazwa n'uko yasubiyemo bimwe mu bintu by'ingenzi Yobu yari yavuze.
Elihu yakoze ikintu gisa n'icyo igihe yongeraga kugira inama Yobu. Paragrafu ya 11 ikibazo. Elihu yagiriye inama Yobu ate? Igihe Elihu yagiraga Yobu inama, yabikoze mu buryo butuma uwo mugabo w'indahemuka yumva yubashywe. Urugero, Elihu yakoresheje izina rya Yobu, kandi uko bigaragara ba bagabo batatu bo ntibigeze barivuga. Muri Yobu igice cya 33 umurongo wa mbere hagira hati: ariko noneho Yobu we, ndakwinginze umva amagambo yanjye, tega amatwi ibyo mvuga byose. Birashoboka ko Elihu yibutse ukuntu yifuzaga cyane kugira icyo avuga igihe Yobu na za nshuti ze bajyaga impaka. Niyo mpamvu Elihu yahaga Yobu umwanya akavuga mu gihe yabaga ari kumugira inama. Nanone Elihu yeretse Yobu ko bimwe mu byo yari yavuze n'ibyo yari yakoze bitari byiza, kandi amwibutsa mu bugwaneza ko Yehova ari Imana ifite ubwenge, imbaraga, ubutabera n'urukundo rudahemuka. Nta gushidikanya ko inama nziza Elihu yagiriye Yobu zamufashije kwitegura kumvira izindi nama Yehova yari kumugira. Urugero rwa Elihu rwari gufasha rute abantu bo mu bihe bya kera, kandi se rwadufasha rute muri iki gihe? Paragrafu ya 12 ikibazo. Yehova yakoreshaga ate abahanuzi kugira ngo afashe abagaragu be, kandi se urugero Elihu yatanze rwari kugirira Abisirayeli akahe kamaro? Uko inkuru ya Yobu yari gufasha Abisirayeli. Kuva Abisirayeli babaho, Yehova yagiye akoresha abahanuzi kugira ngo babamenyeshe ibyo ashaka. Urugero, mu gihe cy'abacamanza, Yehova yakoresheje umuhanuzikazi Debora kugira ngo atange amabwiriza yari gufasha abagaragu be. Nanone, Yehova yakoresheje Samweli n'igihe yari akiri muto kugira ngo afashe Abisirayeli kumenya ibyo ashaka. Mu gihe cy'abami nabwo, Yehova yagiye akoresha abahanuzi batandukanye kugira ngo afashe Abisirayeli gukomeza kumusenga mu buryo yemera. Iyo bamusuzuguraga, yongeraga kohereza abahanuzi bo kubagira inama. Urugero rwiza Elihu yatanze ruboneka mu gitabo cya Yobu rwashoboraga gufasha abagabo n'abagore b'indahemuka kumenya icyo bavuga mu gihe bagira abandi inama n'uko babikora. Paragrafu ya 13 ikibazo. Abakristo batera inkunga bate abo bahuje ukwizera? Uko inkuru ya Yobu yadufasha. Muri iki gihe, natwe abakristo dufasha abantu kumenya ibyo Yehova ashaka dukoresheje ijambo rye Bibiliya. Ubundi buryo tubikoramo ni ukubwira abakristo bagenzi bacu amagambo abahumuriza kandi abatera inkunga. By'umwihariko, abasaza b'itorero bagomba kuvuga amagambo ahumuriza abavandimwe na bashiki bacu, nubwo bavugana yaba yarakaye cyangwa akabavuga ibyo abonye byose. Yobu igice cya 6 umurongo wa 3. Paragrafu ya 14 n'iya 15 ikibazo. Tanga urugero rugaragaza ukuntu umusaza yakwigana Elihu mu gihe agira abandi inama. Reka dufate urugero rw'ibintu bishobora kubaho. Umusaza w'itorero amenye ko hari mushiki wacu bateranira hamwe usigaye yumva yaracitse intege. Uwo musaza n'undi muvandimwe bagiye kumusura kugira ngo bamutere inkunga. Mu gihe bari kuganira, uwo mushiki wacu avuze ko nubwo akomeza kubwiriza kandi akajya mu materaniro yumva atishimye. Ni iki uwo musaza w'itorero yakora? Icya mbere, azagerageza kumenya impamvu uwo mushiki wacu yiyumva atyo. Kugira ngo abigereho, azamubaza ibibazo kandi amutega amatwi yihanganye. Ese yaba yumva ko Imana itamukunda? Ese imihangayiko y'ubuzima yaba ari ituma yumva acitse intege? Luka igice cya 21 umurongo wa 34. Icya kabiri, uwo musaza azagerageza kumushimira ibyiza akora. Urugero, ashobora kumushimira ukuntu akomeza kubwiriza no kujya mu materaniro nubwo biba bitamworoheye. Icya gatatu, uwo musaza namara gusobanukirwa imimerere mushiki wacu arimo n'impamvu ituma yiyumva atyo, azakoresha Bibiliya kugira ngo amufashe kwizera ko Yehova amukunda. Reka igitabo cya Yobu gikomeze kukugirira akamaro. Paragrafu ya 16 ikibazo. Twakora iki ngo igitabo cya Yobu gikomeze kutugirira akamaro? Igitabo cya Yobu kirimo inama z'ingirakamaro rwose. Mu gice kibanziriza iki, twabonye ko igitabo cya Yobu gisobanura impamvu Yehova areka imibabaro ikabaho, nuko twakomeza kumubera indahemuka nubwo twaba tugerwaho n'imibabaro. Muri iki gice, twabonye uko twakurikiza urugero rwiza rwa Elihu mu gihe tugira abandi inama, aho kumera nka Elifazi, Biludadi na Zofari. Ubwo rero,
igihe uzaba ugiye kugira inama undi muntu byaba byiza ubanje kureba amasomo arebana no gutanga inama wavana mu gitabo cya Yobu. Niba hashize igihe udasoma igitabo cya Yobu, ushobora kwishyiriraho intego yo kongera kugisoma ukirebera ukuntu ari cyiza. Uzibonera ko kirimo amasomo y'ingenzi yagufasha muri iki gihe. Ibibazo byisubiramo. Ni iki tugomba kwirinda gukora no kuvuga mu gihe tugira abandi inama? Uko Elihu yagiriye Yobu inama bitwigisha iki? Ni iki twakora ngo igitabo cya Yobu gikomeze kutugirira akamaro? Indirimbo y'125. Hahirwa abanyambabazi. Igice kirarangiye. Kukiriza aho bari barahamaze. Birirwaga ku musozi baririmba ngo ishyaka rya Sederi, umwanzi wacu n'umwe, umwanzi wacu n'umwe, umwanzi ni Umututsi. Nubwo twagendaga turimba Kanifu wacu ni burendiye nawe ukanda burende, Ruvugo wacu ni burendiye nawe ukanda burende. Jenoside